Instagram, IG, TikTok, sub TikTok, YouTube, sub YouTube. Sasa ari horogo. Horogo ni abantu. Amafoto turarira mu rugo araye. Action. Akoma ndeba ko. Yo. Mezete cyangwa. Arana bimeze utemanda bana bitancanje. Inzara yishe umuntu agatora bibi. Nimbe nawe rakwishe mu mazi iminsi 45 atari babona. Niba nawe 45. No kuvuga byananiye mwana. Ajakasha. Nazo turabigenza ute? Cyane abana ari danje mwana ne atari. Narano byiburatse wandangira nakazi mwana. Aho turagiye gucukura ibijumba mu kabana. Mwikomeza komena amatwi mwankegera. Azura saze. Ese bite byanyu? Namushaka kugana mu kende mwegera. Kibazo mufite si kibazo naga rimwe mu kitera. Nasubwo nago uri kumva ibyo timo turavuga. Wanjye nzara. Uyu nguyu ngo none se nago uri kubyumva nyine. Inzara nyine. Telefone nkiyi wari wayibona. Nyibonanye wowe gusa. Wari wambona mu kazi se? Reka reka. Ahubwo subigenza uti. Tubyumbaza gutyo kare kose kujya mu mena amata. Yego rata. Se mwana turabura se wangu. Icara hasi. Turabura. Ngiye kubakubita umupango wa danje. Fo. Wa danje ariko. Yego. We bigwemo. Kutize. Gwara kandi kazo uzabona kare. Kahise mwana. Wabona akazi kare tutarize. Mwaretse tugapanga umugambi wo kujya twiba. Yego rata. Kwiba? Ako mwana. Ntabwo ibuka amatipe bafashe shaje byo kumufata byihore bafashe baramufashe nyine yaragiye natwe bazamufata batujyana ba fake n'ibyo mwana reka ibyo tubikwikiza we mu gihe wumva sibyo utari mu mugambi wacu ugende ibyacu dubipanga udahari niba wumva urimo kwiba mani n'ibintu byoroshye mwana aho gukubita gutya mani twite twigurukira mwana rero nanone turabyemisha ibyo kwiba mwana urumva ati Simuhi ibintu ngoze se mwana yakwe bikari cyuki bikisuko ikintu cy'igikara n'icyanyagiso ikise n'icyanyagiso iki ni cyacu tagasinga umungane Yo ngo ngateta umwana wa ministeri wa mudugudu se wo yamwe. Ngiye wabimbwiraga nkavuga ati ubonye ne umufitiye ishyari. Iki gitipe turakizi man. Byiza biri imbere ariko mutegereze. Nkubu cyanjijishije igi. Bikarasura biyobewe no guteka imitwe. Gihone mwana. Ngiye n'umwana ndamutereta gutya mubonye ibintu namukoraga ibintu by'iminwa ntago mwabibona kuri kubeshya abandi. Ntago twabibonaga ibintu yagukubita. Ahubwo ikigu uramukode. Kati. Uri kubashyira akanoze mikoro mu maso. Action. Cut. Action. I don't want this. Action. Sha, koko namujura w'igisamba. Ahanganye nzati. Ubu tugiye kwicarana n'imbwa nyine muri make. Nise n'imbwa gabwo ari general wacu. Cut. Iyo mbwa ni iki? Demuka dufatiye hano windi. Ni kumwe na General Benda muhumu. Ifite muhungu wanjye. Arahita tubwira nyine twajya twinjira. Action. Action. Mane suko bimeze subwo umugambi n'itonoge. Umugambi twawunogeje mwana. Nuwo nguwo mwana. Ubwo rero ngiye tujye kureba aho turasanga. Gahunda zanjye ntago zijya zitinda bakakanya dutangiye akazi. Ariko se reka mbabaza. Batubaza iki? Ariko reka mbwereke. Ijisho ndashaka bazari kurema cyane no kibazihonda honda. Wenda. Nose kubukene buzagutwara wese nkanswe kuvana ijisho rero. Action. Sha, koko namujura w'igisamba.
Ahanga nyine uzatishene. Ugura mukobwa yagukubita. Neretse umwana wa ministiri ngo nyene agena mu kwa ministiri bakita bafungura. Asabonaga atari uwawe. Wateta no mudugudu. Wateta no mudugudu. Simani Twigendere man. Mana yarakoze yiguye inzobe. Sho wewe wari kwiyemera none na ari kugukira. Ano bana uko mutabizi none murumva nuko wa president ejo nzamutereta mu gitoro mwanuza. Zamutereta hego kumara uriya nuko mubonye yanyigizeho bira mukanya uzi ibintu ndandi kumukorera. Muri iminwa ngo abye muzi neza wa action Tijja Nago niba. Sonye telefone. Ye phone. Ikirango nsubiramo sonye telefone. Mubigenze gute? akubwo nawe buri mu Sana muhereze. Nago niba. Muhereze. Nayindi ushaka? Cyangwa uzikumanyeho. Ni wowe duteye umwaka. Oya. Biragi ziboro ziragiye bro. Ziragiye. Cyuma cyamereze ku gitari. Kirege ko cyarangije akazi. Ko sinayo n'utagura ikindi muri telefone. Kakafone tujya tukagabanire. Ni fresh. Cyangwa iki cyuma tugikoreshe tugiho. Tuduhonda iki? Duhonda kano gatelefone kugira ngo duhonda amabere ya nyoko. Iyi phone ntago ari sorry. Wewe babincitse. Aho ni iyi phone. Iyi phone ndayibona. Tujye ku ndege. Tujye. Sana hana amabere ya nyoko kumanyo.